mani ibintu ramatuza bishobora aha urabivugura bise uwa bivuze ko ubura bwanjye ureba hano bwizinze wagira ngo ninzoka yimye kugiti wowe rero bwizinze ubwanjye maze kwizingura kwizinga byarenzeho no kwizinga bwizinga ndetse bwarambutse ahubwo urapfuye ahubwo tuyipanga turebe ukuntu twabona ibyo kuryana habona tubigenze dutese mani akuze twabura ko tubigenze naba ninjije ziri hano umuntu kumwereka ngo igire sireyi tumere nk'abagiye gukina nyine bimwe bita ni ibiryo barize mani naye mabinga se aya none se icyo ushaka umusatsi turashaka umusatsi tugufuka mbese mbite nibera ka bebe aha nazankwe tuzaba bebe urazi turazishaka turazifata ara se nango ubanyizo nibyeje ngo nirimugoroba turazikoresha urabizi uwo mutwe niwe urabyemeje iyo nama niyo ahubwo ndaje tuye bakure dukoresha amakarita cyangwa se dukoresha wenda irindi rushanwa runaka nta rindi rushanwa rindi bo baze ku rwanda rwabo tibigenda n'ibisi oya ngwino tugende kabisa yego ko uyu munsi tubafitiye amarushanwa yo guhanganira umukobwa watsinda ukamucyura ku mafaranga 5,000 byonyine muze rwose muze mwisanga ni karibu ahantu hose wajya hariye wazana turakwakira Kehe ariko siko kibyo bugana byo cyane nyamara uri kubeye oya muze mwe mwegere nyuma muvuga ngo ari harimo n'umukobwa ngo namutsinde yee ndo deka twumva ifite amaki inoza ebyiri round ebyiri round ya mbere ukurwana ikika pana nyine ibintu bya site ibintu bya mabuki nyamakuru ushobora kumutindira ariko mbere yo kugira ngo ishwa ritangire bibiri hano uzi ikarita yayo Oya bana. Bamaze iminsi banyanga shanga mutsindira. Mutsindira oya nanga. Waza kumaga pfuka mu mwaka wa corona se? Aka ndakabarira thanks. Oya. Kandi uragwa kabarira nda. Oya. Ako ko ni igihumbi. Na igihumbi kino kimwe cyo nyine. Na amafaranga wogiye mu irushanwa. Ariko ko kandi za ah ndengereye. Na amafaranga izo nanga mu rusani. Ye ndagwa sekis. Nanje ndagwa kaga. Eh, aha nyuma. Nabandi mukomeze muzi hano ni amafaranga make cyane ubundi ugatinjira umukobwa ni wavuze ko turwana se ndize ariko niba mwegera inyuma niba mugiye muzi mugiye guhangana mwebwe babiri uri muzima yes nawe uri muzima utari muzima se biragenda gute muhanga okay wes Imagine na se mura ayashira Na bidyo se bireme. Yashira. Ah ari bari. Kise kamwo ari. Fata. Garuka. Ndamutsinze. Maya. Ndamutsinze. Ngo mira azini. Ndamutsinze. Yes yes okay. Ndamutsinze. Eh. Eh. Ngo mira azini bas. Ta. Ukubita kanu wowe. Ego, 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 Okay, Uwa mkogu wa mutsindi ye, mafranga ya we. Ewe we. No yo ye. Ya mutsindi, ya mutsindi. Mana we, mbegi chana we. Mbegi jihombo sha we. Uri karaga kama uwa imuja. Tipu miyambaye neza mavuno. Ye ye ye. Mese neza na ali. Aga prate ndebe. Aya ya. Soko ndebe. Tenye ndebe jisa. Kavere gose nakaba misi. Man tanje no kunezira rimaze. Ubu yagize. Ni hano ubije gushikuka. Bikora ngo turakurira hari. Nguhese. Iyo mama ise. Sari kindi ba. Uri yange ndatanga. Aya jana se nshonesha kuri icyo kintu cyakunze. Waza tukajya kwinene kama.
Ase mani ko ndewe unyara uhagaze uri umuko. Uri umukobwa. Igorye gusa. Kampita nyano kuyanwera. Nzana rimaranye mise. Bro. Yo. Yo. Umpa, kumundi wakurutse do bitanu. Aya amafaranga. Nanyi nzara bonetse. Gose pe. Avuka ngwereke. Inzara narifite reka tuye tujye gutera hakusa turagena umeze gutyo we tugende bazuje n'ukureme izo staff bonde tujye kunyinyira bose pe kwaje bose hola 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 kola subscribe kuri ya Yucomedy ndetse na comment ya ukomeze ubikunde cyane kugira ngo uzajye ukomeza ubonera videos z'ubutaha ciao ciao.